igirubuntu maze igwize muri intore ingabire zayo nyagasano tubabarire nyagasano tubabarire Kristu tubabarire Nyagasano tubabarire Nyagasano tubabarire Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana udusabire Mikayeli mutagatifu udusabire Bamarayika b'Imana batagatifu Yohani Batista mutagatifu udusabire Yosefu mutagatifu udusabire Petero na Paulo batagatifu udusabire Andrea mutagatifu Andrea mutagatifu udusabire Yohani mutagatifu udusabire Maria Magdalena mutagatifu udusabire Stefano mutagatifu Yaswa ntiyakiye mutagatifu udusabire Anyesi mutagatifu udusabire Perpetua na Felicita batagatifu udusabire Laureni mutagatifu Atanazi mutagatifu udusabire Baziri mutagatifu udusabire Agustini mutagatifu udusabire Maritiri mutagatifu Benedigito mutagatifu udusabire Gregori mutagatifu udusabire Francisco na Domenico batagatifu udusabire Gatarina w'Isiyera mutagatifu Francisco Saveri mutagatifu udusabire Teresa mutagatifu udusabire Karori Rwanga n'abagenzi bawe mwaho w'Imana udusabire Namwe Banyafurika bandi batagatifu Namwe bakurambere bacu mwashaje muri abayoboke b'Imana udusabire Yohani Maria Vianney mutagatifu udusabire Yohani Maria Vianney mutagatifu Yohani Maria Vianney mutagatifu udusabire Yohani Paulo wa kabiri mutagatifu udusabire Yohani
ni Paulo wa kabiri mutagatifu Basi na watu watagatifu Mese watagatifu na watagatifu kazi vimara Muhenyaga sani Ichago chose nyaga sani Ichaha chose nyaga sani Urupfurwa burundu nyaga sani Kirira ko wigize umuntu Nyagasani Kira kwa puyu kazuka Nyagasani Kira kwa dusaka Jemaro mutagatifu Nyagasani Kwenda wanyabya Utuwe As you were a Kirizia and Hagatifu, can you come as well? Jiribam, Mazepapa, Navandi was the Marimonze, was a celebrity. I was Kamaze Monsira, Yokabana, you were there. Mazabantu bose ubaha amahoro n'ubwumvikane nyakuri utuve Giribambe maze natwe ubwacu duhumurize kandi dukomeze duhore tugukorera uko ushaka utuve Jiribambe, maze intore yawe, uyimugisha utwo umve. Turagutakambira. Jiribambe, maze intore yawe, uyiha umugisha, kandi uyitagatifuza utwo umve. Jiribambe, maze intore yawe, uyiha umugisha, uyitagatifuze, kandi uyegukane burundu utwo umve. Yezu mwana w'Imana nzima, utwumve. Uyu mwanya ukurikiyeho nyiri guhabwa ubwepiskopi arabyuka asanga umwepiskopi uyoboye imihango aho ahagaze imbere y'intebe ye arasanga yambaye ingofero amupfukama imbere tugiye gukurikirana itangwa nyirizina ry'ubwepiskopi ugiye guhabwa butorewe watorewe ubwepiskopi agiye kuramburirwaho ibiganza n'abepiskopi bose bari hano icyo gikorwa gikoranwa ubupfura n'ubwitonzi kirakurikirwa n'isengesho ry'yeguriramana maze koko watorewe ubwepiskopi ahera ubwo aberwa no kwitwa we ku buryo ndakemangwa ubwepiskopi umwepiskopi uyoboye imihango ni ubanza kurambura ibiganza ku mutwe watorewe ubwepiskopi arabigira ntacyo avuga maze bagenze mu rugaga rw'abepiskopi bamukurikire muri icyo gikorwa cyangombwa kandi bamukurikize batyo ntajwi irindi rigomba kumvikana mujye abepiskopi baramburira ibiganza ku mutwe watowe abepiskopi nibamara guhetura icyo gikorwa barakomeza gukikiza umwepiskopi uyobora imihango
kugeza igihe isengesho ry'iyegurira-mana rirangiriye. Dukurikirane mu bwitonzi ibigiye gukurikiraho. Ubwo umwepiskopi watowe amaze kuramburirwaho ibiganza, umwepiskopi uyoboye imihango agiye gushyikirizwa igitabo cy'amavanjiri agiherejwe n'umudiakoni, maze nawe akirambike kibumbye ku mutwe wa nyiri uguhabwa ubwepiskopi. Abadiakoni babiri baragifatira ku mutwe we, umwe amuhagaze iburyo undi bumoso, kugeza igisengesho ry'iyegurira-mana rirangirira. Umwepiskopi uyoboye imihango agiye gukuramo ingofero, maze afatanyije n'abandi b'episkopi bamukikije nta ngofero bambaye, arambura ibiganza byerekeje ku watowe agipfukamye imbere ye, maze ahere ko atangira kuvuga isengesho ry'iyegurira-mana. Nubwo hagati muri iryo sengesho hari igice gito aza gufatanya na bagenzi be ab'episkopi. Kurikirane neza uwo muhango. Nyagasa ni imana se umwami wacu Yesu Kristo mubyeyi w'impuhwe zose mana ikitwa ihumure cyose wowe utuye mu bushorishori bw'ijuru ariko ntibikubuze kureba n'ubwuzu bikuri hasi cyane ni wowe umenya byose na mbere y'uko bibaho ni wowe wahaye kiliziya yawe amategeko akubiye mu ijambo ryuje neza yawe wowe wagennye kuva mu ntangiriro ko hazabaho ubwoko bw'intungane buvuka kuri Aburahamu ni wowe washyizeho abatware n'abasaseredoti kandi
ntiwatererana ingoro yawe ntagatifu ngo ibe yaho idafite abambari bayo maze kuva isi yaremwa nibisingiza uhabwa nabo witoreye none rero nyagasani tsendereza intore yawe ububasha bugukomokaho musakazemo roho ugenga abayobozi wahaye Yesu Kristo umwana wawe ukunda cyane nawe akamuhaye intumwa ntagatifu zashinze kiliziya mu turere twose tw'isi maze hose agahinduka ingoro yawe ntagatifu n'izina ryawe rikubahwa ka irisingizwa budahwema dawe wowe umenya imitima y'abantu uyu mugaragu wawe watoriye ubwepiskopi umuhe kumenya kuragira ubushyo bwawe butagatifu atabukenesha kandi akorane umurava umurimo w'ubusaseredoti mukuru w'umuhaye akugaragire ijoro n'amanywa maze ajya ahora akugusha neza agusohoze wa maturo ya kiliziya ntagatifu